sage ya sanga trite gouye ya sanga tuli maso igihe cyose ya garukamo se twaba twite gouye mese mugenzi twavuga tuti ubu turite Sanga maza sanga owe nanje tukimutegereje mese nasumu sekutamitse akaduhamagara bongeye kubasuhuza kubo tuziranye n'abo tutaziranye abo dukunda guhurira mu byigisho nk'ibi ngibi turabashuhuje ngo Imana ibaho umugisha. Tugiye gukurikiranira hamwe ibyigisho akaba rero mbere yuko ko dukorera mu iyobokamana turi abagorozi bakorera bemera kandi bakorera no mu ivugururo. Kimwe umugambi wacu ni gushyiraho amahame agenga umuntu yavuye ku Mana, ikindi ni imico ikwiriye umuntu w'Imana ku isi. Akaba rero ariyo mpamvu tugiye kwigana uyu mwanya. Mu mugambi wo kwigana uyu mwanya kubo tumenyeranye n'abashya tugiye gukurikiranira hamwe gusa ibirebana n'amagara y'abantu kandi turiga gusaka amaro n'ubwiza burunyanya ibyo benshi bita tomate abandi nabo bita tomatoze akaba rero dushaka kurukurikirana ngo nibura ababana narwo hari impamvu mu ijambo ry'Imana hatubwira neza ko Imana yaremye ibintu byose irema abantu ariko byose ibiremwa ibihumeka n'ibidahumeka icyo Imana yari ishaka ni ukugira ngo umuntu amererwe neza muri uko kumererwa neza harimo imigambi myinshi niyo mpamvu buri wese asaba gukurikirana ngo abimenye neza mu bwiriza 7:12 hatubwira amagambo meza avuga ngo ubwenge n'ubwugamo ku ishuri bahigira ubuhanga akarere kashobora gutuma umenya n'ibyo utizi ahuba hashobora gutuma uhinduka n'uko utarushoboye ariko ibirebana n'ubwenge byo biva ku Mana umuntu ufite ubwenge bw'Imana n'ubwo atagira ubuhanga yayobora benshi ariko ufite ubuhanga gusa atagira ubwenge buva ku Mana yayoborwa na benshi cyangwa se n'uje wese Niyo mpamvu ubwenge ari ubwugamo. Niyo mpamvu turi bwite kuri ibi bintu. Nubwo tugiye kwiga ubwiza bw'urunyanya, ariko ubutunzi Imana ishakira umuntu ni ubwenge, ni ubuzima bwiza ndetse n'imico myiza. Imana ifite ibyo ishakira abantu. Mu buzima busanzwe ishaka kugira ubwenge wowe ubwawe ukiyobora. Yarangiza ukagira ubuzima bwiza kugira ngo wishobore. Kandi kuko byanze bikunze abahanga bo bavuga ngo ubwenge ni umuyobozi mwiza kuri nyirabwo naho ubuzima bwiza nicyo gishoro gihagije mu buzima nyine imico myiza iyo itera igikundiro kandi iyo ufite ubwenge uba ufite umujyanama ufite umuyobozi kuko butera kujijuka butera kumenya butera amakenga bukuvana mu bibi no mu bantu bavuga iby'ubugoryi burakenewe rero n'ubwugamo bwamuze ngo ufite bwa muti wa mukingira kaga naho ubuzima bwiza nicyo gishoro capital ibi bintu byitwa igishoro ubwo bivuze neza ngo ufite ubuzima bwiza umubiri abari muzima amagura abari mazima ubwo nka bari buzima imitsi n'imizima ibifuna myijima n'ibizima mbese nta gukorera ibihombo ahubwo ukorera mukunguka bitewe no kugira amagara meza naho urwaye akorera mu gihombo kuko n'ubundi zangingo zirwaye zimuhombya n'utwo yabonye Imico myiza ni itera igikundiro. Kubana neza n'abandi, kubavuga neza, kubagirira neza, kubagoboka, kubatabara, ibyo bituma umuntu ku isi agira igikundiro. Kandi nta muntu n'umwe udakeneye undi, kiretse abatazi ubwenge bureba kure. Urunyanya rero ruvugwa henshi. Mu bice bitatu biruranga, ruba nimero ya 5. Rwitwa nimero 5, kubahanga, bararuzi. Mu gice cya mbere
umuntu atungwa n'umwuka mwiza, umuntu agatungwa n'ingano, umuntu agatungwa no kunywa amazi, umuntu agatungwa no gusinzira, icya gatanu kikaba urunyanya. Ibi bintu ni byemfe kotidiye, ni ibintu bisabwa, ni ibyiza bisabwa guhoraho buri munsi. Umwuka mwiza, ingano, kunywa amazi, gusinzira n'urunyanya. Ibi bintu birakenewe uko bukeye n'uko bwije. Nuvuga ngo buri munsi iyo bikoze ubuzima buba bufite icyerekezo, ariko urunyanya ni urwa gatanu muri iyo ngingo, narwo rurakenewe buri munsi. Ni uruboga turi buze kugeraho. Ku ngingo ya kabiri, ibiryo biryoshye byujuje ibyangombwa, urunyanya ruri urwa gatanu. Waba ari ibinyampeke, wakubita ibyo bita ibinyamisogwe, aribyo bishyimbo cyangwa amashaza n'ibindi, imboga rwatsi za zindi z'umuhondo zifite ibara verte fonce, amavuta, urunyanya rukaba urwa gatanu. Bakuzaniye ibinyampeke, wenda n'umutsima cyangwa n'umukati cyangwa se n'impeke zabyo, barongera bakuzanira ibinyamisogwe, bakuzanira imboga rwatsi, bari babitekesheje amavuta, bashyiramo urunyanya. Ibi bintu uburi ibyo kurya byuzuye, uburi hejuru ya 67 kugeza 80 mu buryo bita inyubaka mubiri, mbese indyo ihagije ku buryo umuntu atashobora kubingwingiri ku wabiriye, kandi ingingo ze zikaba zihaze neza. Urunyanya ni urwa gatanu. Ku cya gatatu ni imboga. Imboga habaho izo zerera kuzimu, ubwo ni karoti, ni radi, ni beterave, ni onyo, ni tungurusumu. Izo muzo tuzi hafi ni izo ngizo, abandi benshi muzabona nyinshi ahandi. Haba izera ibititigiri, ni nka shampinyo cyangwa se ibihumyo, zindi nazo zibaho zera ibititigiri, nazo zikaribwa, yarangiza icyo ni ikindi. Icya gatatu ni imboga z'amababi. Icya kane ni imboga zera indabyo, iyo bita shufurere, shuburokori, hakaba n'izindi zera noho legume fruit, ubwo haba harimo intoryi zo bita aubergine, ndetse na tomate arirwo runyanya. Rero tomate ikaba ibarirwa muri za mboga, kuko ikijya kwera cyose gihera mu mizi. None mu mizi hariyo imboga ariko zerera ikuzimu, cyazamuka hejuru kikazana igititigiri, hari imboga z'ibititigiri, nizo bita asperge, zibaho nazo zimigiye kumera nk'ibihumyo ariko ntabwo zimeze neza, ziba muri za alimentation. Iyo za mboga zizamutse zigira amababi, ubwo ni legume feuille, yarangiza nabyo bibaho. Ntibigarukiraho gusa, ahubwo ku ntambwe hirya y'amababi haza ururabyo, ni shufurere noneho. Nuko amaherezo urunyanya rukaba urwa gatanu, kuko n'ubundi hirya y'ururabyo habaho urubuto cyangwa se fruit. Aha ndatambutse kwari kubereka ko mu bidutunga bya buri munsi urunyanya rwa gatanu, mu byo kurya byujuje ibyangombwa urunyanya rugomba kubamo urwa gatanu, mu mboga rugomba kuba urwa gatanu, yarangiza rero ni uruboga ruvize. Rukunda ibyo bita unite, rukunda harmoni, rushyira hamwe. Ntabwo baruguha rwonyine ngo uryoherwe, ntirwaba rwinshi mu byo kurya ngo biryohe, ahubwo barukeneye gufatanya n'ibindi kandi rukaba ruke ariko bikabona bikaryoha. Ibara ryabo ryiza ry'umutuku rigira akamaro karenze urugero. Noneho akamaro karwo rumaze imyaka irenga 400 rumenyekanye cyane ku isi. Abashakashatsi b'Abadage, b'Abaportugale, rumaze hafi imyaka 200 rukoreshwa cyane mu Bufaransa. Rudi wa rubisirukiza byinshi, rwaba rukaranzwe ntabwo rugwa neza cyane abafite mu nda hanyandika nke. Umushongi warwo cyangwa sosi yarwo hari igihe bibitsemo umunyu mwinshi cyangwa ibitsemo ibirungo byinshi, bigatuma benshi bawukoresha bumva bataguwe neza. Mu mirire yarwo ni rwiza, byaragenzuwe, ubwo turarurangije mu gice cya mbere cyarwo. Abashakashatsi barubonyeho iki? Ruzwi rute, rutekerezwa rute? Leta Zunze Ubumwe za Amerika bati urunyanya ruri wari rubisi cyangwa sose yarwo rukumira kanseri ya prostate. Abanyamerika nibo babibonye batyo. Ababikoreye ubushakashatsi barasanga bati abagabo bose bagomba kumenya neza ko rugomba kuribwa ari rubisi cyangwa rukaribwa sose yarwo, ntibicara gusa ngo binywere akayoga n'akanyama gusa, ahubwo bakavuga bati sose yarwo irakenewe kugira ngo batazarwara prostate. N'akanyama kari hagati gasa n'akabariyeri kari hirya y'uruhago no mu irembo ryinjira mu bugabo bwabo, ndetse
umuyoboro unyuze inkari ujyana hanze waburi aho kanyama kitwa prostate kugira ngo katazabyimba kazaga ibyo bita adenopasi yarangiza bisaba ngo nibura nyirarwo umugabo wese umari hafi kurenza imyaka 40 akwiriye gukoresha urunyanya. Abatariyano bavuze bikurikira kurya urunyanya ngo nimumvuge n'ubushakashatsi bw'abatariyano aravuze ngo guhora ukoresha urunyanya bikingira kansere yo mu kanwa, iyo mu muhogo, iyo mu gifu, iyo mu ruraro nini, niyo mu rwitumiro. Abo ni abatariyano basanze abarya urunyanya cyangwa sose yarwo kansere yo mu kanwa, kansere yo mu muhogo, kansere yo mu gifu, kansere yo mu ruraro nini, kansere yo mu rwitumiro cyangwa se muri anise cyangwa ibyo bita rectime. Yarangiza barasanze bati abashakashatsi bahamije ko ari urukingo rwa kansere yo mu myanya ishinzwe igogora, ubwo appareil digestif bivuze ngo mu kanwa, mu muhogo, mu gifu, mu maramato, mu maramanini, umwijima, urwagashya, ibyo byose iyo appareil digestif yose urunyanya ruhafite umurimo ukomeye mu gufasha izo ngingo zose gukora. Icyo ni igitabo cyitwa Guide des aliments, page 277. Guide des aliments, page 277, niho havuga ayo magambo, ni icya kabiri, volume 2. Noneho abarukurikiranye rutera kuryoherwa, ubwo ni rwongera apeti cyangwa se kuryoherwa, ruvura ubwinanirwe mu bwenge no mu mubiri, icyo bita steni. Yarangiza umuntu akaba ananiwe, yumva adashaka kuvuga, yumva adashaka gusoma, yumva adashaka kugenda, akandi kose yiyanze, yarangiza urunyanya ruramufasha, rukura uburozi mu maraso, nzi bwa bundi bw'ubutamikana, ahubwo ni byo bita toxine. Yarangiza birasaba ngo ibyo kurya tuba twariye bimwe byaraboze, ibindi byaragaze, ibindi birimo udusimba. Yarangiza cyane cyane nk'abandi barya ibyo batikoreye batiteguriye, bakunda kurya imibyigiri y'imbeba, udusimba twaje mu masombe, tuba turimo ibintu by'uburozi bijya mu mubiri. Bakaba rero urunyanya rukeneye ko nibwo rukora rukica ubwo burozi. Ingingo ya kane, rurinda imikorere imihore kwipfundikanya. Buriya umuntu hari gapfunyarara, agapfunyarara nk'umwenda wameseshejwe amazi gusa, abakeneye urunyanya yo gusanga umuntu mu maso harapfunyaraye, ku maboko harapfunyaraye, umuntu arakenewe cyane kugira ngo arurye. Ku ngingo ya gatanu, rurinda imitsi gukobana no gupfunyarara, ibyo bita arteriosclerose. Ibyo bita sclerose ni igihe imitsi iba mito igakomera, ugasanga ariko umuntu kurambura akaboko byamunaniye, amaguru yanze guhinuka, icyo gihe umuntu akaba akeneye urunyanya. Rutera imijyana guhorana itoto, ibyo bita veso, birakwiriye yuko ihorana itoto ikahora yoroshye. Karindwi, rurinda indwara z'umugongo, izo bita arthrose. Yarangiza akaba bikenewe ngo nibura abantu benshi cyane bajye bamenya neza ko ibyo nabyo bikenewe. Ruvura no gukingira rubaga impande, iyo bita rheumatisme. Ntirugarukiraho gusa, rukumira imisenyi mu mpyiko no mu gasabo k'indurwe, ibyo bita rityaza cyangwa ibyo bita karikire. Ku ngingo ya cumi, ruburizamo indwara zo kubyimbagirana, zo bita wedeme. Yarangiza ugasanga umuntu yabyimbye inda, yabyimbye amaso, bityo rukingira impatwe mu mara cyangwa icyo bita constipation. Kirugaruki aho gusa kungi ubwo rwa rwego rwa kabiri rwa kamaro kurunyanya, hariya rero ni umuti mu bindi. Ku ngingo ya gatatu, inyanya ebyiri n'igice mu cyumweru umuntu azikoresheje birinda abagabo prostate n'indwara z'amabere ku bagore. Wafata urunyanya ebyiri, ubwo ni none, ejo bundi ugafata urundi, hirya yaho ugafata igice cyarwo, waba ugeze ku rugero rw'urugero rwa tomate rukenewe mu rugo. 15, ku ngingo ikurikiyeho haravuze ngo avoka, ironji, tomate, inzabibu, inanasi n'ikigori cyokeje buri gitondo ukabikora iminsi 7. Ndasubiramo, ufashe avoka, ugafata ironji, ugafata tomate, ugafata inzabibu, ugafata inanasi n'ikigori cyokeje buri gitondo, byafasha aba bantu bakurikira. Ubikoze imisi ni inyunganizi n'umuti kuri impuissance sexuelle, ku bagabo bananiwe kuko ibakunda kubafata, kubanyoye inzoga, kubarwaye umutima no kubabwirwa kenshi.
bajya bagira aho yarangiza imisemburo yabo cyangwa se umujago wabo kuko na prostate ukaba muke maze ubushake bw'imibonano ukaba buke bakeneye ibi bintu byitwa avoka bakeneye ironji bakeneye tomate inzabibu inanasi n'ikigori cyokeje mu minsi irindwi imbaraga zabo zigarutse ibyo bintu bivuzwe haruguru ibyo ni avoka ni ironji ni inzabibu inanasi n'ikigori cyokeje ni buri gitondo iminsi irindwi ku bagore bibafasha bikanavura indwara bita frigidite cyangwa se ubushake buke ku gitsina gore mu birebana no kuba ku rugo. Iyo ndwara se yo yabiterwa n'iki? Ibindi 9 bike bitera ashobora guhiterwa no gucura byo bita menopause yahangayika stress ikabimutera. Gatatu kwambara imyambaro ihambiriye mu kizi bakinda kandi yegere imyanya ibyara igitsina gore iyo myambaro imufashe ishobora kugira ikitwara ubushake. Kwiyuhagira amazi ashyushye nabyo bishobora kugira icyo bitwara maze igitsina gore akagira iriya ngwara bita frigidite. Gatanu gukora imibonano ukiri muto byo bita gusambana ukiri muto utari wuzuza imyaka 20 nubwo bitanemewe naho ngaho handi ariko nibura imyanya iba yaramaze gukura ariko iyo akoze imibonano igihe kitaragera imyanya itarakura bigere gihe yarangiza iyo ngwara ikazamufata. Noneho kubyarwa n'abasaza nabyo bigira icyo bitwara abantu bakabyagwa n'imbuto imisemburo yaramaze kugabanuka cyane bigatuma bagira imiterere y'ubusaza. Ingingo ya 7 ni inzara yo kumanywa cyagihe abantu bazinduka bajya gukora ariko bajya gukora bakabwirirwa bakazarya saa 6 ibyo cyane cyane abigitsina gore birabangiriza cyane. Ku ngingo ya 8 ni indwara z'ibyuririzi zo bita infection noneho zo bita infection urinaire ni ibyuririzi ariko mu myanya yo kororoka ibyo bintu bishobora kuvurwa na bya bintu twabonye ni avoka ni ironji ni tomate ni nzabibu ni nanasi ni kigori cyokeje. Ndasubiramo avoka ironji tomate inzabibu inanasi ikigori cyokeje buri gitondo iminsi 7 ziriya ndwara za ubwo bushake bwari buri kuzimira bwagaruka. Noneho ku ngingo ya 9 ni inshingano nyinshi hari abantu baraho bari deprime basanga asa n'uwihebye afite imirimo myinshi cyane ku buryo muri we arangiza nta bushake uretse kugandara kumva ingingo zakamye imisemburo yashize naho ngaho. Rero twaganiraga ku birebana n'urunyanya niyo mwarubonye ni ikiribwa cyiza ni ikiribwa kiryoshye ibyo kurya ni ikiribwa gikingira indwara ni ikiribwa kizanazivura ni ikiribwa gishobora gutuma ibyo kurya biba byiza ku isahani rero ariko igashira kwabyo ntabwo karibwa. Niyo mpamvu abahanga bo kubiteka bararufata bakarutera mu mazi ashyushye rukavaho rwa ruhugu inyuma kuko niyo uruhase ubujimije byinshi. Niyo mpamvu rukenewe rwakoreshwa wari imboga rwakoreshwa wari imbuto ntacyo rwaba rutwaye. Rero twabifurizaga ngo buri wese yongera zirikane neza ngo Imana yagize neza yarema ariko dukwiriye kuzirikana ibyo byaremwe kugira ngo iryo bara ritukura ry'urunyanya tumenye ko ryatubeshaho. Rero Imana izabafashe kururya Imana izabaje rukenewe n'injoro ntacyo rutwaye rukenewe mu gitondo ntacyo rutwaye rutetse na karusho ndetse rubarirwa mu byo kurya bitekwa ntibyangirike cyane. Rero ariko rukaribwa ari ruke cyane ngo se rukavangwa mu byo kurya ntirube rwinshi kugira ngo bitaza kunanira abantu ruzabavure ruzabatere ubushake ruzabatere kwibuka ruzabatere kwirukana indwara mu myanya ino z'ibyo kurya Imana izabiduhere mu izina rya Yesu. Amen. Yesu aje asanga twiteguye yasanga turi maso igihe cyose yagarukamo se twaba twiteguye mbese mugenzi twavuga tuti ubu turiteguye mbese asanga wowe nanjye tukimutegereje mbese nazo umusekutambitse akaduhamaza.